nk'uko ubushize twabivuze dukomeje kuvuga Yesu, gahunda dufite niyo kuvuga Yesu kuko turi mu gihe cyo kwizihiza ivuka rya Yesu mu bihe bya Noheli. Niyo mpamvu dukwiye kuvuga Yesu. Wenda nimureke mpere aha hantu. Yesu yaje ari intama ariko azagaruka ari intare. Ndifuza ko wa profita muri iki gihe cyo kuza kwe, nani mu gihe yavutse ari intama ariko nagaruka azaza ari intare. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ni kuri Mama Sharirene nk'uko mumenyereye. Nizere ko mumeze neza kandi nizere ko umwami akomeje kubarinda, akomeje kubahira no kubagirira neza. Murabibona rero ko nyine turi hahandi n'ubundi kuri apartment. Nababwiye yuko muri iyi minsi ndashaka kubabwira Yesu. Ariko mbere yuko dutangira hano kuri Mama Sharirene dufite apartment nk'uko mwabibonye. Ubwo dufite apartment hano ni Boyi kuri Kamageni. Hepfo yaho rero hari ahantu bita ngo ni ku gasoko ku gahanda ka 459 ku gipangu cyaho cya 4. Ubwo rero na apartment ifite ibintu byose, harimo ibikoni, harimo salon, harimo ibikoresho byose, hari internet, hari imashini ifura imyenda, hari service nziza kandi ku muntu uwo ari we wese turamwakira. Ufite famille nini, ufite famille ye ntoya, dutekera amakwe, ibintu byose birahari. Ni karibu rero ni kuri Mama Sharirene. Nimero za telefone bazazibakiriraho hanyuma muzibone, izanjye ndetse n'iza manager wanjye. Hanyuma nk'uko ubushize twabivuze dukomeje kuvuga Yesu, gahunda dufite niyo kuvuga Yesu kuko turi mu gihe cyo kwizihiza ivuka rya Yesu mu bihe bya Noheli. Niyo mpamvu dukwiye kuvuga Yesu. Dukwiye kuvuga Yesu nubwo Yesu tutamuvuga kuri Noheli gusa, ahubwo Yesu ni uwo kuvugwa iminsi yose. Hanyuma hari ikiganiro nigeze nkora mbwira abantu ngo Yesu yaje ari intama ariko azagaruka ari intare. Wenda nimureke mpere aha hantu. Yesu yaje ari intama ariko azagaruka ari intare. Ndifuza ko wa profita muri iki gihe cyo kuza kwe, nani mu gihe yavutse ari intama ariko nagaruka azaza ari intare. Yesu yavutse ari umuntu w'abantu bose, yavukiye mu bukene. Buriya kuvukira mu bukene kwa Yesu cyari ikimenyetso cyo guca bugufi kugira ngo buri wese azisange kuri Yesu. Iyo aza kuvukira ahantu hejuru hakomeye, akavukira hejuru byari kugora abantu baciriritse, ntago bari kumubona, nta nubwo byari gukunda. Rero Yesu yavukiye ahantu haciriritse kandi hasi kugira ngo abantu bose bamwiboneho. Yesu ni umuntu w'abantu. Ikintu kimbabaza ni uko abantu batajya bamenya Yesu. Ntabwo abantu bamenya Yesu. Yesu araruhura, Yesu aratabara, Yesu agira neza, Yesu ahoza amarira, Yesu ahindura amateka, Yesu atanga ubugingo, Yesu atanga agakiza, Yesu atanga amahoro yo mu mutima, Yesu ararera, Yesu arakuyobora, akwigisha ubuzima kandi ukabaho uri umuntu mu ubuzima bwose ukabumamo kandi ukaba n'inyangamugayo ukabifura. Akwigisha imyitwarire, akwigisha, arakuyobora, akagufata uri umuntu mubi akakugira umuntu mwiza, akagufata uri umuntu ujagara utagira gahunda akakwegeranya. Yesu arera imfubyi, agafasha abapfakazi. Yesu yita ku batagira shinge, akita ku batagira shinge na rugero. Yesu ni umwami w'abantu bose, ntabwo arobanura ku butoni. Ineza ye igera ku muntu wese kandi ineza ye ikora ku bantu bose. Yesu nashimwe kandi nahabwe icyubahiro kubw'urukundo rwe, kubw'imbabazi ze, kubwo kugira neza kwe, kuko yatuvukiye kandi akaba yemeye kutwitangira. Muri ibi bihe rero
ubwire Yesu ngo nkeneye kuvukira muri nge, ubwire Yesu ngo nkeneye ko bitabari kugushima by'amagambo, ahubwo umusabe ngo nkeneye uvukire muri nge. Yesu iyo yavukiye muri wowe, Yesu iyo yavukiye muri wowe, hari ibintu bihita bigenda. Ubu mubona muhora mwizihiza Noheli kabasiga uko mwari muri, nuko mwizihiza Noheli mudafite intego. Ariko wicaye mu rusengero, muri ya materaniro, muri ibi bihe byo kwibuka Yesu no kumushimira ko yavutse, twizihiza ivuka rya Yesu, uba ugomba kumuhendahenda ukamubwira ngo wongere uvukire muri njyewe bundi bushyashya, kuko Yesu yavukiye muri wowe, ikintu cya mbere agukorera, haleluya, ikintu cya mbere akora yirukana agahinda akazana amahoro. Ikintu kiranga ahantu Yesu ari ni ikintu bita amahoro. Nicyo kintu cya mbere akora, azana amahoro. Iyo avukiye mu mutima, ikintu kizakubwira ku mutunzi nuko uzagira amahoro. Ninkubwira ngo uzagira amahoro, ntago nkubwiye ngo ambutiyaje zo mu kazi zizaba zahagaze, nta nubwo nkubwira ngo ambutiyaje zo mu rugo rwawe zizaba zakuweho, nta nubwo nkubwira ngo ambutiyaje zo mu ikofi yawe zizaba zarangiye, nta nubwo ndi kugusobanurira ko ambutiyaje zo ku makonte yawe zizaba zashize. Sinakubwiye ngo business yawe izaba yagiye neza, sinkubwiye ngo uzaba wabonye amafaranga nta bintu birenze, ariko ubuzima bwose uzaba urimo, bwaba ubuzima bwo gukira, bwaba ubuzima bwo gukena, bwaba ubuzima bwo kwangwa, bwaba ubuzima bwo gusuzugurwa, bwaba ubuzima bw'intambara, bwaba ubuzima bw'ibibazo, aguha amahoro atemba nk'uruzi, amahoro atagira umupaka. Ubundi ikimenyetso cy'ahantu Yesu ari cya mbere ni ukugira amahoro adafite umupaka. Dufite abantu benshi bagira amahoro ariko apimye ku munzani, amahoro yo ku biro, amahoro yo mu manusu, amahoro y'amarobo, amahoro y'amasaha, amahoro y'iminsi, amahoro y'imyaka, amahoro y'amasegonde. Ayo niyo abantu bagira, ariko Yesu atunze amahoro adafite umupaka. Ni amahoro adafite umupaka, ya yandi ajya duha tugaseka mu bibazo, tugakomera turi gukomereka, tukishima turi gushishimurwa, tukanezerwa kandi tudafite ibitunezeza. Akakuremamwe amahoro yo ku manywa na nijoro, akakuremamo amahoro wakize wanakennye, akakuremamo amahoro washubijwe cyangwa utaranasubizwa, akakuremamo amahoro bagukunze cyangwa banakwanze, akakuremamo amahoro bakuvuga nabi cyangwa bakuvuga neza, akakuremamo amahoro wabonye ayo kwishyura inzu cyangwa wayabuze, akakuremamo amahoro utuye mu mujyi cyangwa uri no mu cyaro, akaguha amahoro atarimwe umupaka, bakwirukanye mu kazi cyangwa uri kugakora, bagukomera mu mashyi cyangwa bakuvugiriza induru, akakuremera ikintu bita amahoro, yitwa amahoro adendeje. Ni amahoro yo mu mwijima ndetse no mu mucyo, ni amahoro yo muri weekend no mu mibyizi, ni amahoro utungira muri Afurika ukayatungira n'i Burayi, ni amahoro utunga uri mu rugo rubi cyangwa urwiza, ni amahoro utunga, ni amahoro. Ibyo mbivuga nk'uwabihagazemo, mbivuga nk'umuntu bibamo. Njye nta kintu kijya kinyeganyeza ngo gitume nisabira gupfa, ngo gitume numva niyanze, ngo numve sinzongera kwikunda. Ibintu byose biza bikaza bifite imbaraga, bikaza bifite ubushobozi, bikaza bifite ububasha kuri njyewe. Iyo ngiye kubona mbona Imana impaye umunezero, ikampa amahoro, nkabigenda hejuru, nkabibwira ngo ubwo Yesu ari muzima ubwoba bugomba gushira. Yesu rero ikintu cya mbere atanga ni amahoro. Mureke mbabwire, isi ibuze amahoro, isi ibuze amahoro, kuko ahantu abantu bashakira amahoro ntago ariho ari. Abantu bashakira amahoro mu guhinduranya abagabo, abandi bagashakira amahoro mu guhinduranya abagore, kavuga ati uyu mugore arananiye reka nishakire uyu, ariko yagerayo agasanga nawe nuko,
umuntu agahindura karitsiye arimo kwishaka amahoro, akava ahantu ngo hari amahoro make, aho agiye agasanga hari amahoro make ahari akubye nk'inshuro 7 aho yarari. Abantu rwose bajya bagerageza gushaka amahoro, bakavuga ati reka ngende ndebe ko nayabonera ku mucanga. Umuntu akagenda rwose akambara akabogisa, akagenda akagarika amatuza ku mucanga, ariko yahagera nubwo imibare igakomeza kuba myinshi, ibitekerezo bikamwica. Umuntu akavuga ati reka ndebe ahantu nabona hoteli isumba izindi, wenda nge ndebera abantu mu kirere, hanyuma nyine ndyama ahantu ndi kureba ibiyaga, ndi kureba inyanja za hehe. Agatanga amafaranga ye akogera ahantu heza, akaryama ahantu heza, bakamutegurira, akagira abajajabyi, amahoro akumva wapi. Ukagira n'uduhoro, two n'uduhoro dukeya bitewe n'aho uri n'aho wibereye. Uduhoro ugasanga ni dukeya, n'uduhoro. Ayo niyo mahoro y'abantu. Umuntu akavuga ati nshatse uriya mugore wanda aribwo nanezerwa, yamugerayo bikanga. Umuntu akavuga ngo uriya mugabo ambereye umugabo, wanda ariho byaba byiza, bikanga. Akavuga ati nyamara nubatse etaje nibwo byavamo. Nk'ubwije ukuri, amahoro abantu bagira nayo babona ni amahoro afite umupaka. Ariko uyu Yesu ndi kugusobanurira ni Yesu ufite amahoro adafite umupaka. Amahoro rero, inama z'abakomeye mu bihugu bitandukanye, abahanga n'abanyabwenge, abavumbuzi n'abashakashatsi bahora bashakira isi amahoro, ariko bikanga. Kumva bamwe banazeho abandi bisasu, amahoro akabura. Kumva abandi ngo bakoze ibyorezo babyohereje, amahoro akaba arabuze. Batangira no kuyarundanya amahoro amaze kwegeranwa, hagahita haza abandi bayasenya. Ibintu byose rero bifite kidobya, ibintu byose bifite ikintu kiri gutuma bidakunda, bitemera. Ariko Yesu atanga amahoro adafite umupaka, kuko amahoro ya Yesu abasha guhangana n'ibibazo by'isi. Amahoro ya Yesu abasha gukaruma ibintu byose. Amahoro ya Yesu abasha kuguha kwihanganira ibintu ukabifata nk'ibidahari, kuko Yesu yatsinze kandi ari muzima muri wowe. Yesu rero atanga amahoro. Amahoro abantu barayahiga, noneho uburyo abantu bari kuyahigamo. Umuntu akavuga ati kugira ngo urugo rwanjye ruzemwe amahoro nuko ngomba kujya ku isoko ryo guhangana n'abagore bari hanze aha, ugasanga amabuno bagiye kuyakoresha ngo arebe ko umugabo atazamucika. Buriya ni amahoro baba barimo barashaka. Abantu bakayashakira mu byo barya, abandi bakayashakira mu byo bambara. Amahoro bakayashakira mu byo bisiga, bakayashakira mu bantu, andi bakayashakira mu makaritsiye. Abandi ati nzatura muri iki gihugu, nzahubaka ibi. Ariko ibyo bintu byose bikagira imbogamizi n'inzitizi, ntibikunde. Kuko amahoro Yesu atanga, amahoro Yesu aha abantu be ntagira akagero, ntarondoreka. Ni amahoro amenagura, ni amahoro adepansa, ni amahoro yuzuyemo umucyo mwinshi, ni amahoro atari mu mwijima. Amahoro rero hari ahantu hagurwa, abayacuruza babona menshi, ariko Yesu atanga amahoro. Yesu rero dukwiye kumushimira, kandi Yesu atanga n'amahirwe. Muri Yesu harimo ibintu byinshi. Yesu yamaze kuguha amahoro atanga n'amahirwe. Hari abantu benshi bagiye bacikanwa n'amahirwe, abaca mu myanya y'intoki bitewe n'ubuzima banyuzemo, bitewe n'ibintu bigenda bibabaho, amahoro bakayarata. Ukabona umuntu arasa amahoro y'urushako, umuntu akarata amahoro yo umuntu amahirwe kwa umuntu akarata amahirwe y'urushako, ukabona ntibikunze. Umuntu akarata amahirwe yo mu ishuri, amahirwe y'akazi, amahirwe y'ikintu runaka. Abantu bagiye barata amahirwe, abantu bagiye barata amahirwe. Abari gucuruza barahomba, abari kubona ibintu bikomeye ntibabibona, babura amahirwe. Ariko Yesu yatanze amahoro,
atanga n'andi mahirwe. Ubundi kuri Yesu haba andi mahirwe, haba andi mahirwe ku bacuruza ntibikunde bakongera bagacuruza, haba andi mahirwe gushaka bikanga hakagwa andi mahirwe yo gushaka neza, haba andi mahirwe abacuruje bagahomba bakongera kurangura bikemera. Mana ishimwe, abatakaje amasomo n'abayacikije haba andi mahirwe yo kongera gukomeza ukiga. Hari amahirwe menshi muri Yesu. Abantu babaye imfubyi haba hari andi mahirwe Yesu atanga, hanyuma ukabaho nk'ufite ababyeyi. Hari andi mahirwe ku bapfakazi, hari andi mahirwe ku batagira shinge ntibagire na rugero. Yesu agira andi mahirwe. Ayo mahirwe yayakoresheje ku mugabo witwa Yobu, yagize amahirwe arongera arahirwa. Ayo mahirwe yongeye kuyaha Abisiraheli, barayabona ubwo bari mu buretwa bwo mu Egiputa kwa Farawo, babona amahirwe bongera kugaruka. Hari andi mahirwe yahaye Sara, ibyo kubyara byari byararangiye n'imihango atakijyamo, ariko Sara ahabwa andi mahirwe abyara Isaka. na Aburahamu yahawe andi mahirwe. Penina yararimo gukina ku mubyimba Hana, yarabuze urubyaro, amahirwe yo kubyara arayabura, ariko Imana ishimwe yamuhaye amahirwe. Arangije abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli, amutura Imana. Mu Mana hari amahirwe, hari amahirwe mbabwije ukuri, hari amahirwe. Ndi umugabo wo kubihamya. Mu bantu yahaye amahirwe nanjye ndimo. Ntagiye muri Bibiliya ngo dusome Bibiliya, nanjye Yesu yampaye andi mahirwe. Ubwo navukaga ndi umuyaya akangira uwo ndiwe, yampaye amahirwe yo kongera kubaho, yampaye amahirwe y'ubuzima, yampaye amahirwe yo kunkiza, ampa amahirwe yo kunteturura, yampaye amahirwe mu bana nabyaye, yampaye amahirwe, yarampiriye. Yesu yarampiriye, kandi ntabwo amahirwe Yesu yampaye yarangiye. N'ubu ndacyacigatiye andi mahirwe. Hari n'ukuntu njya numva guhinda desedrayidgere, hari n'igihe njya numva guhinda kwandi mahirwe kungose mu mpande zanjye zose. Mba numva amahirwe edemando sire vodrere, mba numva amahirwe angose, mba numva amahirwe ari mu mpande zanjye zose. Amahirwe Imana ishimwe. Amahirwe naho tuba twicaye ni mu mahirwe aba yaduhaye, naho tuba twaravuye ni mu mahirwe, n'ahandi tugiye kujya ni amahirwe. Kuba narabyaye abana 5, mfite abasore n'inkumi, nibinkundira nzababereka muri bihe by'iminsi mikuru turimo turashima Imana nka famiye. Mureba abana Imana yampaye abasore beza, njya ndeba abasore banye nkavuga nti amina. Nk'abakobwa beza njya mbareba nkavuga ngo amaboko nabareresheje nayahe, ko nta maboko nari mfite, ko nta bushobozi nari mfite, ariko barezwe n'amaboko y'Imana yanjye. Yesu yarabareze, harabarera, abarera, abakora uko mbyifuza, abakora uko mbishaka, kandi hazabageza kure. Amahirwe muri Yesu harimo n'ubugingo, ntago ari ibyo gusa, harimo n'ubugingo. Yesu yaraje tubona n'ubugingo, ntago twari kubona ubugingo. Yaraje tumenya agakiza gatomoye, yaraje tumenya uko bakizwa, yaraje twigisha kwitwara, yaraje hatwigisha imyitwarire, hatubwira ibyiza by'igihugu, haduha imbaraga zo kunesha ibyaha. Yaraje adukura mu buretwa, adukura mu bucakara. Mureke mbabwire, nzabaha ubuhamya. Hari amezi 5 ndi kugenda mbabwira, ni amezi 5 nabonyemo ibidasanzwe muri uyu mwaka. Ni amezi 5 narakomerewe, mbona ibintu n'ibindi biteye ubwoba. Narakomerewe, numva ntangiye gutinya, narakomerewe, numva sinzi ibyo ari byo, narakomerewe, nabonye ibintu biteye ubwoba. Ariko ikintu nakuyemo isomo nkavuga, naravuze ngo abantu badakijijwe neza baragowe, mubayeho nabi. Bantu mudakijijwe neza mubayeho nabi. Naravuze ngo abantu badakijijwe mubayeho nabi, mufite n'ibibazo bikomeye, muba mu buretwa. Ngewe nabonye uburetwa abantu bashaka kunkoresha, mbona ukuntu bashaka kunkoresha tize na pompage, mbona ukuntu bashaka kunkoresha ubucakara bw'ibyaha. Ndavuga inta abantu badakijijwe bafite ibibazo bigeretseho n'ibindi bibazo, ariko mureke mbabwire ngo abantu bamutegereza n'abamurindiriye ngo ntago bazakorwa n'isoni. Abantu baragowe, abantu mwararushye, abantu mudafite Yesu mufite ibibazo.
kuko kuba udafite Yesu uba ufite abantu, kandi abantu bari hanze aha ni udukeca, abantu bari hanze aha ni utugome, abantu bari hanze bafite shitani mbi, abantu bari hanze hano ni abantu bakugukoresha tize na pompaje, nta bindi bashobora kukwigisha, nta undi mumaro wabo, ni abantu bakukwigisha gukugoma, ni abakwigisha kwiyandarika, ni abakwigisha kwiyanduza, bakakugira ingarane yabo, bakakugira puberi, ibishingwe. Nta muntu ushobora kwicara ngo akugambireho ikintu cyiza, nta muntu wakicangwa kuvuga ngo atekereza avuga ati uyu muntu namugirira namukora ibintu bimuteza imbere, uyu muntu namugira gute. Reka da, nuko kwigisha iby'ubugetura bwabo, bakakwigisha iby'ubugegera bwabo, nabakwigisha kukuvana ku Mana, nabakwigisha ukuntu ukwiye gusambana, nabakwigisha ukuntu nabakwigisha ahantu ushobora kujya gusambanira ntibabimenye. Kwa cinara Yesu nabisifite nabo, nabagukura ku Mana, nabagukuraho icyubahiro cy'Uwiteka, nabakugira inzererezi, nabaguteza kwiyandarika gusa. Narababonye ndabavuga mbazi. Aba ngabo nibo isi yejeje. Nabakwigisha ukuntu hari ahantu muri hoteli ushobora kujya gusambana ntibabimenye. Nabo ngabo dufite. Ni abantu bakwigisha ukuntu ushobora kugira n'ibyago ugatwita ukaba wayikuramo, ni abakwigisha ukuntu wasambana cyane ariko ntutwite. Ni abo ngabo dufite. Ni abakwigisha ukuntu ugomba kugavura mu kazi, ni abakwigisha ukuntu utibye Rwanda Revenue udashobora gutera imbere, ni abakwigisha ukuntu uca ku mupaka ugafasha ku mupaka udasoze. Ni abo ngabo bashaka ko bazakurasa amaguru cyangwa ukajya kuborera muri gereza bakaguca n'amafaranga udateze kubona. Ni abakujyana muri gereza, ni abakujyana rusororo, ni abakujyana mu buzima bubi bwo kwiyanduza no kwiyandarika. Abakristo mube maso, nabo zira nta nshuti zirimo, umwanda nta nshuti zirimo. Umuntu gukura kuri uyu mugabo w'imfura, umuntu gufata akashyira igikuta hagati yawe na Yesu, umwanda. Umuntu kwigisha gutukisha izina ry'Imana, umuntu gukura mu rusengero akajya kukwangaza, umuntu gukura muri korari akajya kukurindagiza, umuntu gukura mu masengesho akajya kukugira ikindi kintu, umuntu gukura w'indangagaciro ugahinduka umwanda w'abantu. Uwo muntu nabo dufite, nabisifite. Ariko dufite Yesu, Yesu waje, haleluya, Yesu cinzira zo kubaho, Yesu cinzira zo gutera imbere, haleluya, Yesu cinzira zo gukomera, Yesu cinzira z'icyubahiro, Yesu kwicaza aho utari kuzicara, Yesu utanga ijambo n'agaciro, Yesu utanga kubahwa no gutinywa. Demasiki bodrayi, twahawe Yesu. Nje kubwira isi ngo dufite Yesu. Nubona imibanire yawe na Yesu itari myiza, uzakoresha uko ushoboye kose ugira n'ibihe byiza na Yesu. Naho handi do ko nakugendeye, nakunyuriyemo, narazengurutse, narazengurutse nize ikintu bita umuntu. Abantu ni abanyamibare, haricara akakubara akagukarikira. Nibyo bifitiye, wibabaza ibindi. Ariko nuhura na Yesu, nuhura na Yesu azaguhuza n'ibyo ugomba guhura nabyo kandi by'umugisha. Nuhura na Yesu uzahura n'umugisha, nuhura na Yesu uzahura n'iterambere, nuhura na Yesu uzahura n'ibyiza, nuhura na Yesu uzahura n'ibitwenge, nuhura na Yesu uzahura n'iby'umumaro, uzahura n'ishuti nziza, uzahura n'abavandimwe beza, uzahura n'abafite umutima uri muri Kristo, uzahura n'abanyamugisha, uzahura n'igitangaza, uzahura na byose. Ndumva nasoza. Yesu afite byinshi. Yesu yatwemereye ubushuti butagira umupaka. Nzajya ngenda mabwiraho gato ariko ni byinshi. Yesu yatwemereye ubushuti butagira umupaka. Yesu yatwemereye ubushuti butagira umupaka. Ngiye kukubwira ukuntu Yesu agira ubushuti butagira umupaka. Hari abantu benshi bagiye baduteranya na Yesu. Se ntimujya mubabona? Iyo umuntu aje kuri kamera, mama Sharirene yaraguye, byagenze gutya na gutya, barimo kuduteranya nawe. Yesu ntago ateye nk'abantu, cyane ko ntago areba nkabo, nta nubwo agira imyumvire nk'iyabo. Niyo mpamvu uzajya ubona baza kukuvuma, bakavuga ukuntu waguye, bakavuga ukuntu wapfuye, bazajya kubona bakajya babona ukuboko kwa Yesu nta kukomeje kukuramburirwaho, ineza ye ikomeje kukubaho, kuko hagira urukundo kandi ntago ajya atesha agaciro urukundo. Yesu aragukunda akabigaragaza, Yesu aragukunda akabikwereka, akanabikubwira, agukundira mu ruhame,
Imana ndayishimye kandi Yesu agukundira mu ruhame akereka isi ko anagukunda hanyuma undi akajya akora ibintu binyuranyije n'ibyo abantu batekereza. Iyo abantu bakubwiye ngo warapfuye waraguye ntukiri umuntu babumva uwo gupfa no kurimbuka no kugikuzimu ariko bajya ko nawe bakabona haje ikinyuranyo kuko ntagendera ku magambo y'abantu ntagendera ku bihe byabo ntagendera ku byo batekereza n'ibyo bakwaturaho kuko iyo abantu batangiye kwangura umuntu mubi burya hari abatangira kugusengera nabi bakakwaturaho ibintu bibi kandi bajya gusenga bakagira ngo byarakoze bajya kona bakabona uhuye na Yesu havuguruje ibyo bakwatuyeho n'ibyo bagusengera n'imivumo yabo mibi Imana ikayihindura imigisha. Mbakundishije Yesu nimukunde Yesu. Yesu abe mu buzima bwanyu havukire muri mwebwe hakurire muri mwebwe. Hanyuma ikindi turashimira Yesu. Yesu ntagira ingengabitekerezo. Yesu ntashobora kuvuga ngo haba mu bitondere haba mu birinde nka kumwe muzajya mwumva abantu babivuga haba mu birinde reka ahubwo wiyaje abo nibahera hati nimuze kuko kuri Yesu n'ababi bahinduka beza n'abadashobotse bashoboka n'abadafite shinge na rugero Yesu ababera shinge akababera na rugero. Yesu ni inshuti nziza nta muntu asubiza inyuma nta muntu agirira nabi nifura muri byose. Yesu afite ubupfura afite ubunyangamugayo. Yesu ni byose kuba mufite. Hanyuma nimukomere mbifurije kugira ibihe byiza mbifurije gushyigikirwa n'amaboko ye mbifurije kurengerwa n'imbaraga ze. Mukomeze mugubwe neza rero kubera Yesu kandi muhumure ntimutinye ntimugire ubwoba. Yesu arahari. Ibyo atagukoreye muri uyu mwaka washize hazabikora no mu wundi mwaka. Ibyo atagukoreye ibyo utabonye uzabibona. Ntago igihe cyarenze nta nubwo igihe cyarangiye. Ibyiza birakomeje natabikora mu gitondo azabikora nimugoroba nabitabikora mu mwaka umwe azabikora mu wundi natabikora utangira azabikora urangira. Icyo nzi nuko ntago ajya hemuka iyo agusezeranyije arasohoza. Ndabashimiye rero mwebwe mwari mukurikiranye iki kiganiro cyo kubabwira ko Yesu ari mwiza mukwiye kumukunda mukamwubaha. Abatarakora subscribe kuri Mama Sharene nimuyikore. Ubu nonongeye kugenda nigisha abantu ibintu bitandukanye mbere kukuntu nkora ibintu. Ubu nafashe gahunda hari abantu batubwiye ngo uzajye utwereka ukuntu utegura mu cyumba ukuntu wategurira abana bawe ukuntu utegura mu cyumba cyawe. Nubwo nta kujyana mu cyanjye aho ndara bitashoboka ariko nzabereka ukuntu ushobora gutegura icyumba cyawe ukaba wasasa utuntu twiza tw'ubwenge tuntu twiza tw'ubwenge. Nzabereka ibintu byinshi bitandukanye. Mana rero nibaho umugisha ndabakunda kandi mugire ibihe byiza. Amen.